Tugeze saa 5 kuko abo pasiteri batari baza. Aye, kamere kuri Pasiteri Jean Claude, ambwira ahantu ageze. Yes, allo? Pasiteri Jean Claude? Ndakumva cyane. Neza. Cyane. Ese ko nahageze? Ndi kuri gate, ngeze ku gipangu. Banguka dusengere wa mwana, baduha amafaranga. Ndaje, ndaje, ngeze kuri gate. Hagere kabisa. Ngira mpamagana umupasiteri Eugene wari hehe koko? Allo, Pasiteri Eugene, yego, utazi ariko? Nanjye ngeze hano haruguru gato, ndaje rwose. Ko mwese nahura. Munyihangane rwose, nagize ikibazo ariko ndakuzi. Ndabirukana muri ntuza yanjye. Twihangane rwose, Pasita Valentin. Muze tuhagere handi twayikoreye ubushize. Sawa. Ntari bihagere kabisa. Wiriwe neza, Pasiteri. Wiriwe, wiriwe. Pasiteri umusize, Pasiteri umusize. Ntabwo twazanye. Bite nyine kuje hano? Turayikora turi babiri, tumusize turi babiri. Ndaraje, ndaraje. Aje. Ahubwo umwana ari he? Nicyo kibazo. Umwana nyine nawe arahari. Pasiteri Eugene we rero ari mu nzara, ari kuza ariko se ari butinde. Aka pasiteri nawe mugire mwikure muri ibyo bintu byo gutinda. We mu byo gutinda se, we niba hano ari iwanyu, twebwe tuba duturutse imihanda, ni ibintu byumvikana. Byumvikane nyine, muba mugomba kubanguka nk'abapasiteri mugakorera imbere iyo muragoka. Dukora imbere ko nahageze, nahageze kandi urabona ndi imbere. Ugeze hese mugenzi wawe umusize? Mugenzi wanjye nakwete ntitubana, agomba kwizana. Kubera icyo utamuhamagaye umubaza ahari? Ari njye nawe ukwiye guhamagara undi ninde? Kuko arambwiye ngo ari ruguru, numva nawe urahageze. Ari ruguru, njye ndi kuri gate, urumva ruguru. Pasiteri Jean Claude rero. Ndakumva. Umwana tujya gusengera, umwana wafashwe n'amadayimoni. Amadayimoni? Umwana wafashwe n'amadayimoni da, yitegure niba ari Amadayimoni se yamugiyemo ati cyane wowe wayamushyizemo? Koko n'abarozi bamuroze biba biramufasha. Bamusengeye ngo yamukuremo, ukaba wadutumijeho natwe. Imbaraga zanjye twifatanyije n'abapasiteri bagenzi banjye twamusengera akamuvamo da. Wese byamunaniye kuyamukuramo? Nca narasenze, numva amavuta yanjye afite Warasenze ugera uranasinzira. Yarasinzira da, ubu wagira. Ahubwo se ntiwawutuze mu rupfu, umwana afashwe no kutwica? Pasiteri nawe yakwicaye kuba ufite umwuka. Oya nyine, buriya akazi kajya risike, tuvugana amafaranga. Amafaranga yayo. Ninapfa amafaranga azaza. Oya, pasiteri, ntabwo tuje gukura amafaranga, tuje gukura umugisha w'Imana. Cyane nakubesha, uriya mwana sinamukoraho mutama 200,000. Gute se kandi dukura umugisha w'Imana? Imana ukazara, ntabwo urumva umurongo wavuga y'umugisha. Abandi bapasiteri bo ntabwo wakora ku muntu batabahaye 300,000. Nayo pasiteri ukorera Imana kizeho 200,000, ubwo 100,000, urumva. Gusa ntabwo ko umugisha w'Imana ko Umugisha w'Imana ntabwo uguhita umugisha w'Imana, waca ku rusengero ukawutoragura, ugaca muri tuwarete ukawusangamo, hose uwusangamo. Kumva insengero zose zawukuyera nawe nukomeze. Na ukomeze guteze ko ndi umupasiteri wejejwe n'amavuta y'Imana. Kwezwa gutyo waka amafaranga? Kwaka amafaranga asa amafaranga ndi kwaka saa y'umwana urimo amadayimoni, wenda usanga turi kumusengera ngo ajye ku ishuri. Ni ubuntu, ariko umwana urimo amadayimoni ashobora kukwica, agize gushaka kurya inzara se, agize gushaka kurya inzara. Shaka tutegeze pasiteri wundi twumve. Ah, igihe cyo kumutegereza, umwana amusengera wenyine ariko amafaranga ahari. Byaba birasubirwamo muri ya dini turagukuraho nimba ari ukomeza. Sha, idini urinkuyemo cyane, ndi umupasiteri uzakora amafaranga kandi nkora imbere. Bapasiteri namwe muracyabaho. Wowe ukorera iki? Wowe ukorera iki? Njye nkorera umugisha w'Imana. Uwe mugisha z'Imana akora umugisha ureshya uko ubwo ngubwo Ureshya uko nguko kabisa. Ubwo ngubwo tugiye mu bantu bahawe umugisha nawe urimo. Njyewe kuko mfite umugisha w'Imana nyine. Uwe Imana mugisha nyine, yampaye amavuta. Imana iguha umugisha ukaba muremure, Imana ikaguha umugisha ukaba umukire, wowe ufite uwe mugisha? Mfite umugisha wo gusengera abantu. Ngeze naje kuboza kuvuga ngo Imana yaguha umugisha ngo gusengera abantu, njye hano naje koza abantu. Oya, twaje nyine. Twaje kubasengera, urumva wari umugisha n'undi yamwigira rwose. Mwaramutse neza, mwaramutse neza ba pasiteri. Wiriwe neza, Pasiteri Eugene. Uyu ni umupasiteri mu muhamagaye, kuko njye ntabwo wambwira ngo njye naje hano gukorera ubuntu kandi Iby'ubuntu byo ntabirimo, ntibikiri kuvuga muri ako Pasiteri buntu. Eugene, nawe mwapanze kuza gusengera umwana mugaca amafaranga. Wa- si tukubujije kumusengera umwana, turamusengera. Ariko nawe usibye ibintu byo kwibaraguza, Pasiteri Valentin, urabizi ko batumira abantu uti muze mu nsengero uwo mwana yafashwe n'amagini, bakamuhereza Ntabwo amafaranga. baravuga ati ishyire muri risike uze gusengera umwana afite amadayimoni. Niba ari ukuntu wese utamusengera. Ishyire mu rugero rw'umupfumu, baraguhamagaye ati tuvurire umwana ukorere umugisha, ibyo bintu bibaho. Nabonye we wanza usoma Bibiliya. Ndayisoma. Bajya kwirukana Adamu na Eva muri Edeni, baravuze ati umugabo azarya ariko yishyuye akuya. Urumva naho bigiye Tuje kudukarana. kwiha kuya kugira ngo dusengere umuntu ufite amadayimoni, ariko ibice bigomba kutujyaho kandi amafaranga atari makeya. Urashaka angahe se? 300,000. Gusa ntabwo Ugera mwakora kugira ngo umugisha. mwereke ko umugisha mukorera nakuye 100,000 n'200,000. Yari 400,000 nkuyeho 100, hasigaye 300 kuko amavuta buriya Hajya Yesu wowe ukorera iki, yaduhaye. wowe ukorera iki? Njye nkorera umugisha w'Imana. Umugisha nakubwiye ngo umugisha nawufite no kuba ninjiye muri rugo ni umugisha mfite, nta mugisha mfite kuba ndi mu rugo ndyamye. Kumva bigiye gukara. Waba si ugukara gusa, biranakanyarara ko mpamagaye hano ngaha nkihagera amafaranga 100,000 byanditse Ubundi se ndetse umwana n'ijana. yishyura ko pasiteri w'idini muri numvire mba ari 1300, gusa hari n'irya miliyoni kuko amagini aratandukanye. Umwana ari muri iyi nzu ariko ari kubura buri gihe. Urumva Ubu yabuze. Umwana kumushaka umuntu anamushakira hanze. Iyo wavuze ngo arabura se none utangiye no kuza ubu bibazo abantu Turetse bose. n'ibyo, ngiye amafaranga yashyize kuri 300,000,000. Ese bazishyira uramugarura? Bamugarure nyine. Njye Yesu ajya mu ijuru wari uhari? Mwese ngiye urabandi Yesu, ahubwo ari njye ngiye kwisohokera nisubire mu rugo. Uyu mwana ushobora no kuzanyisha umwana uri kubura kuriya ntabwo uri kumubona. Urupfu rw'izawe. Agiye he? Agiye he? Waje utubwira ko umwana abura none uri ari kubura ukaza ubitubaza wowe. Pasiteri bajya he? Pasiteri bajya he? Pasiteri turasengera uno mwana, turasengera uno mwana. Usengere wenyine umwana kuba Turamusengera we, arambabaje, arambabaje. Umwana uri kugenda uko, umwana uri kugenda uko. Pasiteri muga ko tumusengera. Nanjye kunyara. Ihangane uranyara mu kanya, uranyara mu kanya. No kujya kubwira Yesu ntabwo byemewe. No kujya kubwira ntabwo byemewe. Ujya biremerwa ariko twasengera umwana. Ari heza. Umwana arahari nyine Njye ntabwo tumusengere. naje kugusengera, naje ko naje kugusura. Naje kugusura, njye ntabwo naje gusengera abana bameze kuriya. Ubundi uyu mwana si uwawe. Yego n'uwanjye, niyo mpamvu nabateranyirije aha Ubwo ngaha. ari uwawe rero amadayimoni ni wowe uzi uburyo urayakuramo kuko nawe wayamushyizemo. Wayamushyizemo gute? Washatse ibyo kwiga kumusengera ngo azabe umukire mu minsi iri imbere, umushyiramo amadayimoni utazi. Ya mico y'imigenzo abapasiteri nkamwe Dore mukora. nguriya yaraje. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Reka mbwire, reka mbwire. Ahubwo se wumva byashoboka rwabo n'igini gihindura Spiderman rigafata hejuru muri parafo. Sha twiruke kabisa. Sasa huyu.